nongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi bacu, baha ikaze kuri muyoboro nanone aho twigira cyangwa tuganirira ku buzima bwa buri munsi bw'amategeko, amategeko aturengera dukwiye kumenya cyangwa se imyitwarire dukwiye kugira mu gihe duhuye n'amategeko. Nk'ibisanzwe rero ni Maître Nshimiyimana Fortunatus, ngiye kubagezaho cyangwa tugiye kuganira ku kiganiro gisa naho cyagutse, inzira y'uko umuntu abona ubutabera. Ni ryari umuntu yavuga ko abonye ubutabera bwuzuye? Ni ryari umuntu yavuga ko abonye ubutabera bwuzuye? Iki ni ikibazo umuntu ashobora kwibaza ku buryo bumwe cyangwa ubundi, ukabona igisubizo mu buryo butandukanye, ariko kubona ubutabera bwuzuye bifite inzira bicamo. Ni inzira itangira utanga ikirego mu rukiko. Katuvuge ku rwego rw'urukiko, ko hari n'ahandi abantu bashobora gutanga ibirego, ariko reka tuvuge utanze ikirego mu rukiko, ese uzabona ubutabera bwuzuye gute? Ni ryari bizitwa ko ubonye ubutabera bwuzuye? Utanze ikirego mu rukiko, ikirego kikakirwa, kikaburanishwa hakurikizwa amahame amwe yose twavuze akurengera, ukaba ufite umwunganizi, ndetse ku bw'amahirwe cyangwa se kubw'uko witwaye mu rubanza ukabasha kurutsinda. Gutsinda urubanza ntago bivuze ko ubutabera bwose bamaze kububona. Haba hasigaye n'inzira zo kurangiza urubanza. Umaze gutsinda urubanza rero, nyuma y'iminsi 30 nta bujurire bubayeho, usaba icyitwa kashe mpuruza. Kashe mpuruza nayo ni ijambo tuvuga gutyo gusa, ariko abenshi dushobora kuba tutazi kashe mpuruza ni igiki. Kuvuga kashe mpuruza gusa ni igiki? Ese ni ikintu? Reka rero nayo nyivugeho. Kashe mpuruza ni ijambo rikomeye rivuga muri aya magambo akurikira, ariko tuyita kashe mpuruza, ariko ni inyandiko mpuruza, ntabwo ari kashe mpuruza. Ni inyandiko mpuruza, nubwo byitwa kashe mpuruza uko tubivuga, ariko ni inyandiko mpuruza. Inyandiko mpuruza rero iteye mu buryo bukurikira. Ndabisoma kugira ngo byumvikane neza. Ngo Repubulika y'u Rwanda mu izina ry'abaturage b'u Rwanda iramenyesha kandi irasaba kandi itegetse abahesha b'inkiko kurangiza iyi nyandiko mpesha ubushinjacyaha, abakozi bashinzwe iyubahirizwa ry'amategeko, abayobozi b'inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage, abandi bayobozi mu nzego za leta n'iz'abikorera n'abandi bireba, bategetswe gufasha, korohereza no gutera inkunga abahesha b'inkiko iyo babisabwe. Ayo ni amagambo aba yanditse muri ya kashe mpuruza. Iyo ngiyo ni kashe mpuruza. Ayo magambo mwumvise niyo aba yanditse muri kashe mpuruza, ayo yitwa inyandiko mpuruza, avuga ngo mu izina rya Repubulika y'u Rwanda, cyangwa Repubulika y'u Rwanda mu izina ry'abaturage b'u Rwanda. Nuko itangira ivuga. Ni ikintu gikomeye rero. Iyo bavuze rero ngo kashe mpuruza yashyizwe kuri rwa rubanza, kashe mpuruza yashyizwe ku rubanza, ubwo nuvuga ngo urwo rubanza ruba rubaye ntakuka, ruba rutakijuririwe, uretse ko hashobora kubaho izindi nzira wenda ziteganywa n'amategeko, arimo gusubirishamo urubanza cyangwa n'ibindi, ariko reka tuvuge ko bitabaye. Mu gihe urubanza rwashyizweho kashe mpuruza rero, bivuga ko rugiye kurangizwa ku neza cyangwa ku ngufu. Turacyagana ku nzira y'aho umuntu ashobora kuvuga ngo ndabonye ubutabera bwuzuye. Utsinze urubanza, nyuma y'iminsi 30 hasizweho kashe mpuruza. Kashe mpuruza imaze kujyaho, uwo watsinze, uwo mwaburanye ukamutsinda, we afite inshingano zo kuza kukureba, uwo wamutsinze akakubwira cyangwa akagusaba uko yashyira mu bikorwa urubanza wamutsinzemo. Swati ni ukuba ari amafaranga amutsindiye, cyangwa se icyo wamutsindiye ugomba kumuha.
iyo rero yigira inama nziza araza akakwegera akakubwira ngo twaraburanye urantsinda, none ndagira ngo umbwire uko nzashyira mu bikorwa iki cyemezo ku neza. Ariko abenshi binangira umutima kubera ko abantu be baburanye baba babaye abanzi no kwihagararaho, ariko ntabwo bikwiye ko umuntu yihagararaho kuko biba bizakuzanira ingaruka, ndaza kuzivugaho. Tuvuge ko rero nawe kurangiza urubanza ku neza byakunze, icyo gihe rero uvuga ko ubutabera bwuzuye kuri wowe mu gihe waburanye urubanza mu nzira zarwo zose uko bikurikirana ukarutsinda, ariko rukanarangizwa. Naho nashaka kuvuga rukanarangizwa ukabona icyo waburanaga, ukabona icyo watsindiye. Icyo gihe umuntu ashobora kuvuga ko wabonye ubutabera bwuzuye. Nicyo nashaka kuvuga ko kubona ubutabera bwuzuye ni ugutsinda urubanza ariko ukanahabwa icyo watsindiye, cyaba amafaranga cyangwa se umutungo. Icyo gihe nibwo ubonye ubutabera bwuzuye. Reka tuvuge ko rero umuntu yaninangiye yanze no kuza kukureba, watsinzwe yanze kuza kukureba ngo ashyire mu bikorwa ku neza. Noneho habaho gushyira mu bikorwa rwa rubanza ku ngufu za leta. Uzasanga rimwe na rimwe basoza urubanza bavuga ngo natabikora mu gihe runaka, natishyura amafaranga runaka, nadatanga ikintu runaka mu gihe giteganywa n'amategeko, urubanza ruzashyirwa ruzashyirwa mu bikorwa ku ngufu za leta. Iyo rero hajemo ku ngufu za leta, nibwo wa muntu watsinze urubanza azegera abahesha b'inkiko. Abahesha b'inkiko bari mu byiciro bitandukanye. Hari abahesha b'inkiko batari umwuga, aribo babandi tuzasanga ari abakozi b'inzego z'ibanze. Abakozi b'inzego z'ibanze ni abakozi b'uturere, abakozi b'imirenge, ariko uwemerewe ko umuhesha w'inkiko ni executive w'akarere, ni executive w'umurenge, ni executive w'akagari. Abo ni abahesha b'inkiko batari umwuga, hamwe n'abandi bateganywa n'itegeko bashyirwaho na minijisite. Abo ngabo ni abahesha b'inkiko batari umwuga. Wa muntu rero ashobora kubegera akabasaba ko bamurangiza urubanza ku ngufu za leta. Hariho rero n'igihe bigorana mu nzego z'ibanze, cyangwa se urubanza rukaba ari urwo mu rukiko, izo nzego zidafite ububasha bwo kurangiza, cyangwa se rukaba rwanatinda kubera indi mirimo inzego ziba zifite, cyangwa se amahitamo y'umuturage watsinze urubanza. Ayo mahitamo rero ashobora gutuma ashaka n'umuhesha w'inkiko w'umwuga. Umuhesha w'inkiko w'umwuga we n'ubikora nyine nk'umwuga, abakorera mu gihugu hose, abafite ububasha ku rwego rw'igihugu. Rwa rubanza rero rushyikirijwe, hari inzira z'ibanze akora mu kurangiza urubanza, zirimo kumenyesha uwatsinzwe cyangwa kumusaba kugaragaza imitungo mu gihe cy'amasaha 24. Icyo gihe rero warwambikanye, wa wundi watsinzwe aba atangiye kwishyuzwa ku ngufu, ndetse biba biri bumugireho ingaruka iyo nabwo atabyitwayemo neza. Nibwo uzasanga umuntu avuga ngo imitungo yanjye bayigurishije ntayibahaye. Ntabwo ari byo, kubera ko baguha amasaha 24, umuhesha w'inkiko w'umwuga aguha amasaha 24 akakubwira ngo ngaragariza imitungo yawe. Burya inama nziza ni uko wayimugaragariza, ubwo ukamwereka iyo azahera agurisha. Ubwo rero reka tuvuge ko umuhesha w'inkiko yakomeje kurangiza urubanza agamije guha ubutabera wandi watsinze urubanza. Iyo igihe kigeze afata imitungo yawe igakorwa igihe n'agaciro, akayigurisha, akavanamo ubwishyu waciwe n'urukiko. Ubwishyu akabushyikiriza uwatsinze. Icyo gihe uwatsinze iyo amaze kubona ubwishyu bwe cyangwa amaze gushyikiriza umutungo yatsindiye, nibwo twavuga ko uwatsinze urubanza abonye ubutabera bwuzuye, kuko ubutabera bwuzuye burangizwa nyine no kubona icyo watsindiye. Aba rero kuri iki kiganiro cyangwa iki kiganiro nagira ngo mbahugure ku bijyanye n'inzira umuntu acamo kugira ngo abone ubutabera bwuzuye. Kubona ubutabera bwuzuye si ukuburana gusa, kubona ubutabera bwuzuye si ugutsinda urubanza gusa, ahubwo harimo no kururangiza. Ariyo navuga ko ari intambwe ya nyuma yo kubona ubutabera. Umva rero nabahuguraga ku ibyo ngibyo, ko abenshi barabyitiranya. Nababwiye no
cyitwa kashe mpuruza tucyumva gutyo nyine, ariko ubundi ni inyandiko mpuruza nababwiye amagambo akubiyemo ko yandikwa mu izina rya Repubulika y'u Rwanda, nk'uko nabibasomeye ngo Repubulika y'u Rwanda mu izina ry'abaturage b'u Rwanda. Iyo bitangiye gutyo rero biba byabaye ikintu gikomeye. Hari n'ikindi nagiraga ngo mbabwire mu kiganiro, navuze ku nyandiko mpuruza, ariko hari n'icyitwa inyandiko mpesha. Inyandiko mpesha rero ntago ari urubanza gusa, ntago ari urubanza gusa rwo mu rukiko, hariho n'amasezerano yakorewe kwa noteri, nayo burya ashobora guhinduka inyandiko mpesha akaba yashyirwa mu bikorwa nk'izindi manza zose. Hari imyanzuro y'abunzi, imyanzuro y'abunzi nayo ihindutse itegeko, nayo ishyirwa mu bikorwa nk'uko nabivuze hejuru. Hari amasezerano yo kwikiranura, abantu bandika bakikiranura bagaragaza uko umwe natubahiriza ibyo bumvikanye uko bizagenda, nayo ashobora gushyirwa mu bikorwa. Hari n'ibyemezo by'abacamanza, hari n'ibyemezo by'inzego zifitiye ububasha, izo zose zitwa inyandiko mpesha. Tuzagenda tubirambura. Uyu munsi nagira gusa ngaragaze inzira umuntu acamo kugira ngo abone ubutabera bwuzuye. Inzira itangira uburana ikazarangira icyo uregera watsindiye kugihawe. Murakoze cyane. Kuri uyu munsi ikiganiro gishoreje aha ngaha, mbararikira kuzakurikira ibiganiro bizakurikiraho, kuko nzakomeza kugenda ncukumbura cyangwa mbazanira ibiganiro bibahugura cyane cyane ku mategeko rimwe na rimwe twirengagiza kandi bidufitiye akamaro. Murakoze nawe utaha.